Sashimwe bene data. Nina. Turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana bahimigisha. Twongiye kunezerwa kuguha umwanya mwiza wo kuvuga ijambo ry'Imana. Tuvugana namwe, tubabwira icyo Imana ishyize ku mutima. Ni umwanya mwiza cyane, ni umwanya twishimiye kandi ni umwanya no mu ijuru bishimiye cyane. Kuko ni umwanya Imana igiye kutumizamo ijambo ryayo. Kuba tubonye ari ubwa mbere, turi abakozi b'Imana, ye na madamu turi kumwe gutya, mukaba muri kutubonera kuri za kamera za Kwizera Yesu TV, ni channel yacu yo kuri YouTube, Kwizera Yesu TV. Hariho n'ibindi biganiro byacu dushyiraho byiza cyane. Mujye muyisura kandi mugire ibihe byiza, kuko hariho ibintu byiza cyane byafashije ubugingo. Rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, tugiye kugira ibihe byiza cyane n'ubundi uyu munsi. Tubazaniye inkuru nziza, tubazaniye ijambo ry'Imana, tubazaniye ibibafashije ubugingo, tubazaniye icyo Imana ishaka kubagezaho none. Reka nsaba umukozi w'Imana, madamu asenga Imana mbere yo gutangira. Mwami Imana yacu, tuje imbere y'ubwiza bwawe kano kanya, tuje muri wa mwanya mwiza w'ijambo ryawe. Ni umwanya dukunda, ni umwanya ukomeye, ni umwanya twishimira, ni umwanya twungukiramo. Ubwo rero tubanje guca bugufi dusaba imbabazi z'ibyaha byacu, turinginze Mana kugira ngo ubanze utweze, utwereze uyu murimo, kuko uyu murimo ni umurimo wejejwe, ijambo ryawe rirera. Niyo mpamvu dusabye natwe kwezwa, twereze uyu murimo, dukureho ubwandu bwose umwanzi yaba yaradushyizeho. Amaraso yawe Yesu atwoze, adutunganye, kugira ngo mwami tubashe kuvuga ijambo ryawe utwishimira. Urakoze rero kutubabariye. Reka tuguhamagare muri iki cyicaro, Yesu uze ufate umwanya wa mbere, abe ari we uvuga kandi usobanure ijambo ryawe. Twebwe tukubere ibikoresho, utunyuzemo ijambo ryawe Mana, tuvuge tubwirijwe nawe. Ntitugire icyo tugabanyeho, ntitugire n'icyo twongera, ahubwo ibyo ushaka kandi ushima ari byo bigera ku bwoko bwawe, kandi ubwoko bwawe bufashwe. Urakoze rero mwami, tuguhaye karibu, tuguhaye umwanya wa mbere, tuguhaye icyubahiro cyawe cyose mwami. Ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino uvuge kandi usobanure, twese dufashwe n'ijambo ryawe, rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, ritubere impamba n'urwego bizatugeza mu bwami bwawe. Urakoze rero, ngaho ganza kandi utegeke, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana iguhe umugisha wo gusenga. Tugiye kuvuga ku magambo meza cyane, amagambo twateguye tukumva natwe adufasha, tukumva adufashiriza ubugingo. Tugiye kuvuga ku bantu babiri bakundanye cyane, ku buryo gusobanura urukundo rwabo bisa nk'ibigoranye. Kera hari nigeze kumva umuntu avuga ngo hari umuntu wamubwiye ngo sha ndagukunda ariko nangaswe. Yumvaga akunze uwo muntu ariko akanga se w'iyo nshuti ye. Ibyo bintu byasekeje, ariko nta nubwo bisekeje mu by'ukuri, ni ikibazo kuko urumva ni urukundo rwari rufite kidobye. Tugiye kuvuga ku bantu bakundanye, abantu bakundanye kandi mu by'ukuri mu buryo busanzwe byari bigoye ko bakundana. Tugiye kuvuga ku muntu muzi cyane witwa Dawidi. Yego. Tuvuge no ku mwana wa Sawuli witwa Yonatani, nawe muramuzi. Dawidi na Yonatani bakundanye urukundo, umuntu yava akora urukundo mbese rurenze ubwenge bwacu. Urukundo tudashyikira mu bwenge bwacu. Ni urukundo mbese rudafite umupaka, ni urukundo mu by'ukuri utabona impamvu yarwo mu buryo busanzwe bwo gusobanura. Dawidi nk'uko mumuzi yarimitswe mu ibanga ko azaba umwami akiri umusore mutoya, ko azaba umwami wa Isirayeli. Noneho kandi kijya yimikwa hariho umwami witwa Sawuli. Uwo mwami witwa Sawuli
yari umwami umaze kugira ahantu agawa n'Imana kuri ibikorwa bye bitari byiza noneho ubwo ngubwo Dawidi yimuka ngo azasimbure Sawuli ubwo rero byagiye bifata ni process byabaye nk'ibitinda ntabwo tubinyura mu magambo yose ko byagenze ariko noneho bigeze igihe Dawidi aza kumenyana na Yonatani umuhungu wa Sawuli bamenyanye baba inshuti Dawidi akunda Yonatani na Yonatani akunda Dawidi baba abantu basobekeranije mu rukundo ku buryo budasanzwe icyamba nawe mwene data ngo ugire abantu ukunda nk'uko Dawidi yakundanaga na Yonatani ni ibintu byiza cyane ko tugiye kureba amagambo hano yerekana ko gukundana ni ibintu byiza kandi gukundana bidafite uburyarya nanone bikarushaho kuba byiza Dawidi uko yakundaga Yonatani ntabwo yitaga ku kuntu Sawuli yanga Dawidi Yonatani nawe ukuntu yakundaga Dawidi ntabwo yitaga ukuntu se azi ko yanga Dawidi ariko bakundanye nkaho nta kindi kibazo gihari barakundana pe barakundana bikomeye usomye muri Samweli mu gitabo cya Samweli wagenda ubibona mbese bakundanye ku buryo bw'intangarugero none amagambo tugiye kuvugaho uyu munsi ni amagambo yerekana ko urwango Dawidi yanzwe na Sawuli cyangwa urwango Sawuli yanze Dawidi rwarushijeho kuba rwinshi cyane ku buryo yari asigaye ahiga Dawidi amuhiga amanywa nijoro n'ubwami atakibuka ko ari n'umuyobozi w'igihugu yarataye biro ye yarataye ofise ye atakibuka imirimo ya buri munsi y'ubwami kandi yari myinshi atakibuka akazi ashinzwe ku bwami ahubwo mu mutwe we harimo Dawidi nzamwica gute Dawidi nzamubona gute uriya mwana nzamwica gute muzi ko Dawidi yigeze kujya ibwami nyine kuko yacurangiraga Sawuli none imyuka mibi yamufashe Sawuli ikamuvamo akagira agahenge Sawuli akagira agahenge Dawidi hagiye yamuteye icumu rihusha umutwe rifata rinyura hafi y'ugutwi Dawidi yaritaje hari ndi Sawuli yateye Dawidi rinyura hafi y'ijosi rifata igisika none abigeze Dawidi aravuga ati ni uguhunga Yonatani amubwira ati mva uri inshuti yanjye ariko aho bigeze data ni umwanzi wawe arakwanga shaka uburyo uhunga nuko ubwo Dawidi nyine arahunga ubwo rero mu guhunga kwe hari ibibazo byinshi akavuga hanyuma ngo Sawuli yari arimo guhiga Dawidi ngo arebe ukuntu yamwica nyine nk'uko bisanzwe noneho batuma kuri Sawuli bati nubwo uri mu bibazo bingana gutyo na Dawidi ushaka kwica Dawidi n'iki byose ariko igihugu cyafashwe kiri hafi gufatwa abanzi bateye baje ari benshi cyane abanzi babaye benshi bateye igihugu bari hafi gutera igihugu none mwami turakwingeze hita utabara vuba vuba igihugu ko cyagiye kuko igihugu kigiye gufatwa byarangiye noneho Sawuli nyine ubwo yeretse Dawidi ajya gutabara igihugu agiye gutabara igihugu iyo ntabare nayo yaguyemo noneho ibyago rero ayigwanamo na Yonatani wa muhungu we w'inshuti ya Dawidi ndetse nawe umuryango wa Sawuli benshi batikira muri iyo ntambara nyine ubwo tujye gusoma ahantu Dawidi yari asigaye mu by'ukuri mbese ubwo ari we mu by'ukuri ugomba gufata igihugu mu buryo nyine yasezeranijwe kuko yasigwe n'amavuta nyine yirukijwe amavuta ngo yabaze umwami tugiye gusoma ahantu Dawidi yabonye nyine ko Sawuli yapfuye n'umuryango we wose na Yonatani y'inshuti ye nawe yapfuye noneho Dawidi yibuka ndonke amaze gufata ubwami nyine yibuka yuko hari inshuti ye Yonatani nawe yaguye muri iyo mirwano Sawuli yaguyemo none aravuga ati ese nta wasigaye rero tugiye kureba amagambo yavuzwe icyo gihe Dawidi amaze kwibuka ko hari inshuti ye
nawe yapfuye ariko bakaba barafite amasezerano bafite isezerano bahanye yo kuzakomeza kuko abazaba basigaye bazibukwa n'uzaba akiriho cyane cyane ko mu by'ukuri bagomba kuba akiriho ni Dawidi kuko yari afite isezerano ryo kuzaba umwami mu bagomba gupfa ntabwo yarimo icyo gihe yego yego Imana yari yaramuvuzeho tugiye kureba rero amagambo avuga aho ngaho tubone gusobanura turasoma muri Samweli wa kabiri igice cya cyenda turagisoma cyose ntabwo ari kirekire cyane Dawidi agira neza Mefibosheti mwene Yonatani bukeye Dawidi arabaza ati mbese hari uwasigaye mu muryango wa Sawuli ngo umugirire neza bwa Yonatani kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu we witwaga Siba baramuhamagara ngo yitabe Dawidi umwami aramubaza ati mbese ni wowe Siba nawe ati ni njye umugaragu wawe umwami aramubaza ati harya nta wawe ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo umugirire imbabazi z'Imana Siba asubiza umwami ati haracyariho umwana wa Yonatani umugaye ibirenge umwami aramubaza ati abahe Siba asubiza umwami ati aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari umwami aramutumira amukura mu rugo kwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari nuko Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli yitaba Dawidi ageze imbere ye agwa yubamye aramuramya maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti aritaba ati karame umugaragu wawe ndi hano Dawidi aramubwira ati humura kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa so Yonatani kandi nzagusubiza imisozi y'inyarurembo ya sogokuru Sawuli kandi uzajyurira ku meza yanjye iminsi yose nuko aramuramya aravuga ati umugaragu wawe ndi iki ko unyitaho kandi ndi intumbi y'imbwa umwami aherako ahamagara Siba umugaragu wa Sawuli aramubwira ati ibyari bya Sawuli byose n'ibyabo mu nzu ye bose mbigabiye mwene shobuja kandi wowe n'abahungu bawe n'abagaragu bawe muzajya mumuhingira imirima ye usarura imyaka kugira ngo mwene shobuja abone ibimutunga ariko Mefibosheti mwene shobuja azajya arira ku meza yanjye iteka kandi Siba yari afite abahungu 10 n'abagaragu 20 maze Siba abwira umwami ati ibyo umwami databuja yategetse umugaragu we byose niko umugaragu wawe nzabigenza nuko Mefibosheti akajya arira ku meza y'umwami nk'umwana w'umwami wese kandi Mefibosheti yari afite umwana w'umuhungu muto witwa Mika n'abo mu rugo rwa Siba bose bari abagaragu ba Mefibosheti nuko Mefibosheti aguma i Yerusalemu kuko yajyaga arira ku meza y'umwami iteka kandi yacumbagiraga ibirenge byombi amen aya magambo niyo tugiye kuvugaho nonaha ariko cyane cyane uriya murongo wa mbere uvuga ngo bukeye Dawidi arabaza ati mbese hari uwasigaye uwo muryango wa Sawuli ngo mugirire neza kubwa Yonatani mbese hari uwasigaye abantu bari bashize umuryango wa Sawuli wari washize abantu bapfuye ubwo rero yavuga ati mu by'ukuri ubu koko ntekereje ko ntekereje ibyabaye ubu hari umuntu waba yarasigaye kuko uwo muryango wa Sawuli kuko aramutse hari umuntu namugirira neza ku bwa Yonatani amen ku bwa Yonatani bende data ndagira ngo ikintu kitwa kugira neza ngo ineza uyisanga imbere hose nubwo utayibona wowe ubwawe abana bawe bashobora kuyibona cyangwa se abuzukuru bawe bashobora kuyibona cyangwa se abuzukuru zawe bashobora kuyibona cyangwa se n'inshuti zawe zishobora kuyibona donc ineza ugize uyu munsi igira impact mu gihe gitaha nibyo mujye mwitoza kugira neza amina mujye mwitoza kugira ibikorwa bizatuma abanye bagirirwa neza no mujye muzamutakiriho mujye mwitoza kuba abantu mucira inzira nziza ababakomokaho mujye mubana neza n'abantu mujye mwirinda guhemukira abantu mujye mwitoza kugira ineza muzibukirwaho mujye muzamutakina ariho uyu munsi turi kuvuga amagambo yavuzwe n'umwami Dawidi Dawidi aravuga ati mu by'ukuri nubwo Sawuli yanyangaga
ariko kubwo umwana we Yonatani mu byo kuri Dawidi ntabwo yangaga nta nubwo yangaga Sauli ariko Dawidi yaravuze ati kubwo umuhungu wa Sauli w'inshuti yanjye Yonatani ndumva muri gihe harimo ikintu cy'imbabazi nyinshi cyane ndumva afitiye impuhwe n'imbabazi uwo ari we wese wabakomoka kuri Sauli kuko Yonatani ni umwe mu muryango wa Sauli cyangwa se Sauli ni ukomokwaho na Yonatani w'inshuti yanjye bityo kubera ineza n'ubucuti nagiranye na Yonatani ndifuza ndimukumva mpatwa ndimukumva muri jye harimo ikintu cy'imbabazi nyinshi harimo ikintu cyo kuba nagira neza harimo ikintu cyo kuba nakwitura ineza nagiriwe na Yonatani ndashaka kuba mu muryango wa Sauli muri rusange ntavanguye nubwo Sauli atanyitwayeho neza ariko kubera Yonatani umuryango wa Sauli wose ugiye kungira nk'umugisha uwo ari we wese ndi bugweho nkasanga akiri muzima ndamugirira neza kubwa Yonatani bene data kugira neza ntako bisa twitoze kugira neza twitoze kudahemukira abantu twitoze ahubwo kugira neza ndetse kudahemuka tuze nk'ababyeyi bagirwa ahubwo twitoze kugira neza twitoze kuba mu bikorwa byiza ibikorwa tuzibukirwaho iyo umuntu atakiriho cyangwa se nubwo waba wagiye n'ahandi hantu bajya babona umwana wawe bavuga ati oh uyu ni umwana wa kanaka niba akeneye icumbi ahantu bamucumbikire bamufate neza niba hari serivisi akeneye aho hantu bayimuhe niba akeneye kugirirwa neza agirirwe neza kubw'ineza yawe mwene data mujye mucira inzira abana banyu mujye mugira neza mujye mubamwubakira neza mwubaka ubuzima bwiza bw'abazabakomokaho Dawidi ati mbese hari uwasigaye nzi ko hapfuye benshi nzi ko Sauli yapfuye nzi ko n'inshuti yanjye Yonatani yapfuye abo si bo ndi mukubaza ariko nta wasigaye wo mu muryango wa Sauli uwo muntu uwo ari we wese ngo mugirire neza yumvaga yakora ibintu byiza bishoboka ku muntu wese uzaboneka akomoka kuri Sauli kubwa Yonatani kubw'ubucuti yagiranye na Yonatani kubw'ineza yagiriwe na Yonatani kubw'ukuntu Yonatani yagiye amubwira ati byakomeye hungira ahangaha byakomeye hunga byakomeye data ari kuguhiga byakomeye ishaka uburyo ujya kureba ibishoboka umuhunge data arakwanga kuko ariko ngende inshuti yawe data nzi ko aguhiga akakwica ariko ngewe ndagukunda data nzi ko akurwanya kwanga ariko ngewe numva nakugirira neza yaba nari mbishoboye ndagukunda Dawidi Yonatani ndagukunda Dawidi nubwo papa Sauli kwanga akaba afite n'ubwami akaba afite imbaraga zakwica ariko ndagukunda ngewe Yonatani kubwo aya magambo yose Yonatani agiranye na Dawidi biba ikintu gikomeye cyane kugeza aho bageze aho bakorana isezerano ubwo tugiye kureba ahandi hantu bakoze isezerano kubw'urukundo bafitanye kubw'ukuntu umwe yumva mu wundi kubw'ukuntu umuntu umwe yumva akunze undi mbese bakunanye ku buryo ugera hahandi wumva ubuze icyo waha umuntu yenda umwe yoza akaba nk'umukobwa umwe ari kumushaka kubigaza bazabana ariko ntibari kubana bombi bari abahungu mbese nuvuga ngo umwe yabuze icyo yaha undi bavuga bati reka dukorane isezerano nta kindi twakora mu by'ukuri dukorane isezerano ry'ubucuti bwacu iryo sezerano kandi ririho isezerano mu by'ukuri ridakuka dusomera aho ngaho bakoranye isezerano muri Samweli wa mbere utubwire n'ibice Samweli wa mbere ibice ni makumyabiri ibice makumyabiri reka duhere ku wa cumi na kabiri tugeze ku wa cumi na gatandatu Samweli wa mbere igice makumyabiri duhere ku wa cumi na kabiri Yonatani na Dawidi bajya inama yo kumenya imigambi ya Sauli Yonatani abwira Dawidi ati Uwiteka Imana ya Isiraheli niyo ntanze nk'umugabo ejo nk'iki gihe cyangwa ejo bundi nzibarisha kuri data ninumva akuvuga neza nzagutumaho mbikumenyesha ariko data naramuka yakereye kukugirira nabi simbikumenyeshe ngo nkusezerere wigendere amahoro uwiteka bimpure ndetse bikabije
nuko Uwiteka abane nawe nkuko yabanaga na data. Kandi imbabazi zimeze nk'iz'Uwiteka ntuzazingirire mu gihe nzaba nkiriho cyonyine ngo ndapfa, ahubwo ntuzazikure no ku rubyaro rwanjye ibihe byose, nubwo hazaba mu gihe Uwiteka azamarira abanzi ba Dawidi bose mwiza. Nuko Yonatani asezerana isezerano n'inzu ya Dawidi ati, nuricamo Uwiteka azabihoresha amaboko y'abanzi ba Dawidi. Amen, amen. Amen. Urumva bagiranye isezerano rikomeye cyane. Ikomeye. Ku murongo wa 14, na 15, ngo kandi imbabazi zimeze nk'iz'Uwiteka ntuzazingirire mu gihe nzaba nkiriho cyonyine ngo ndapfa, ahubwo aho niho ushaka kuvuga, ahubwo ntuzazikure no ku rubyaro rwanjye. Amina. Urumva mefoshuti ntuhaje ntuhajemo ngo ibihe byose, nubwo hazaba mu gihe Uwiteka azamarira abanzi ba Dawidi bose mu isi. Amen, amen. Urumva Yonatani yavugaga ati, uyu mucuti wanjye Dawidi nubwo data Sawuli amwanga, ariko Dawidi uko ndabikurura nkabibona azaba umwami. Amina. Azaba umwami. Bityo rero byanze bikunze ntago azaba umwami Sawuli data akiriho. Kandi birashoboka yuko mu gihe Sawuli azaba yapfuye nanjye nanapfa, birashoboka. Ntago yari azi uko bizagenda, ariko yasaga nk'ubona ibintu uko bimeze. Aravuga ati, n'igihe Sawuli nawe azapfa nanjye ugasanga nawe ndapfuye, yenda birashoboka. Ariko yenda mu gupfa kwacu njye na papa, yenda hakaba ubwo abana banjye cyangwa se nibura umwe mu bana banjye yazarokoka. None rero dukoze isezerano, mu gihe bizaba bimeze gutyo ntawe ukiriho yenda uretse nk'umwana wanjye gusa uzamwibuke. Igihe nzaba ndiho yenda narokotse uzanyitaho rwose, ariko n'igihe nzaba ntakiriho nibura uzibuka abanjye. Bene data barakundanaga, abantu barakundanye pe. Ni ukuvuga ngo Yonatani yari yizeye ko no mu gihe yapfa, kuko yari afite se mubi, bijya kugira umubyeyi mubi ni ikibazo gikomeye. Yari afite umubyeyi mubi, yari afite umubyeyi wanga Dawidi kandi ntacyo amuhora. Yonatani yabonaga urwango se afitiye Dawidi, kuko uretse nera amacumu yateye Dawidi, buriya hari n'amagambo Yonatani yajyaga yumva Sawuli avuga, buriya yarazi byinshi. Imigambi mibi yacuraga Dawidi, ibyo byose Yonatani yagendaga byumva bikamubabaza. Uyu mubyeyi wanjye kuko apfiki ahora iki uriya mwana w'inshuti yanjye, uyu papa wanjye kuko yangira iki inshuti yanjye Dawidi. Yonatani yari afite ihurizo rikomeye ryo gukunda Dawidi kandi no kuba ibyo byose afite se witwa Sawuli w'umugome. Urumva yari afite intambara ikomeye yo kumenajinga ibyo bintu byombi byari bikomeye. Urumva yabaga kwa se, ariko se yari gushaka kwica inshuti ye. Kandi se yari umwami, yari afite ingabo, afite ibintu byose, bari bakomeye. By'ukuri Yonatani ntacyo yari abuze. Kandi se yari anamukundaga, ariko kandi agakunda Dawidi. Urukundo rwa Yonatani na Dawidi ni urukundo mbona, ni urukundo ruva ku Mana. Yego. Ni umugambi w'Imana. Nta bantu bapfa gukundana gutya mu buryo busanzwe. Wari umugambi w'Imana. Kugira ngo iso aba yanga umuntu kandi ube inshuti magara y'uwo muntu wangwa na so, biragoye mu buryo busanzwe. Yenda benshi bavuga bati, mbo ntabwo nzanga Dawidi, ntabwo ntabwo nzaba inshuti ye, kuko ibyo byose ntaramwanga. Ntacyo nzamutwara. Ngiye kwitiranya na data, singiye kwitiranya na papa. Kandi arakomeye. Singiye kwitiranya n'umubyeyi wanjye kubera uriya muhungu Dawidi. Ariko Dawidi yarenze, Yonatani yarenze iki cyiciro. Aravuga ati, mu by'ukuri data icyo dufitanye ni isano gusa yuko yambyaye, ariko nzaba inshuti ya Dawidi. Ikindi kandi Dawidi nsamaye amagambo natekereje, ndavuga nti, burya iyo uri umuntu w'Imana, uri umukozi w'Imana, uri umukiranutsi, iyo uri umuntu w'umutoni w'Imana, mu by'ukuri umuntu uzi ubwenge yakujya kugukunda. Yego. Nubwo atasobanukirwa. Iyo hari icyo Imana yakuvuzeho.
ukwiye kwiyegereza umuntu ubona ko akundwa n'Imana yego ubwo nawe mpamvu ubona dukunda abisirayeli suko badafite amakosa yenda banakoze yenda n'ubu sinzi ko batanayakora ariko kuko ari abatoni b'Imana yego tugomba kubagamira ku ruhande rwabo byanze bikunze kuko Imana irabakunda bafite isezerano kubera Aburahamu na Isaka na Yakobo bari abantu mu bakunde rwose nawe gukundwa bari abantu mu bakunde nubwo ko bw'Imana nubwo ko bwatoranijwe ubwo rya Natani ashobora ko yaraguye kuri iryo banga avuga ati muri Dawidi mbonye mbonye Imana muri Dawidi iyo mbonye Dawidi mbona mbona Imana iri muri we none uyu muntu deje papa we imyuka mibi yaranamutwaye yagiye kumusaza uyu muntu Dawidi urimo umwuka w'Imana uyu muntu Dawidi uri mu Imana ngiye kuba inshuti ariko urabona iyo Sauli yaterwaga n'imyuka mibi agasara nyine ngo barabibonaga kandi byabaga ari ikibazo mu muryango ariko tukubona umuntu yafashwe n'abadayimoni noneho Dawidi yarazaga agacuranga noneho yacuranga ya myuka mibi gahunga noneho Sauli akongera akaba muzima abana be bakishima Yonatani akishima ati papa arakize kubera umwuka w'Imana uri muri Dawidi agacurangira papa icyo yakimukundiye imyuka mibi ikagenda icyo yakimukundiye rwose Yonatani yarazi Imana rwose yarazi Imana ariko afite ikibazo ihurizo rya se yego wari umugome aba tayibo nk'ubu mu by'ukuri amurenganyiriza iki kandi ari umutabari yo byakomeye none se yafashwe n'abadayimoni twese twatangiye kumuhunga Dawidi ari uza agacuranga nta myuka mibi gahunga ese nk'uko kwa muhuri ariko bene data bajye mushyira mu gaciro mbere yo kwanga umuntu ukavuga ati uyu muntu ndamwangira iki ndamuhuri iki uyu muntu uko mbona ntashya atwaye uyu muntu uko mbona akorana n'Imana uyu muntu uko mbona ari umukozi w'Imana uyu muntu uko mbona yibera mu bintu by'Imana uyu muntu uko mbona ari mu bintu abwiriza ijambo ry'Imana uyu muntu uko nta muntu twumva yahemukiye uyu muntu uko twumva abamugezeho abagirira neza uko ashoboye uyu muntu turamwangira iki nubwo abantu bavuga ngo tumwangi kwa bwata ariko kuki mumbwira ngo nanga uyu muntu uriya mukozi w'Imana mumwangira iki ko tubona ntacyo atwaye ko ntawe ntababangamiye ko ntawe ahiga ko ntabona afite imigambi mibi uriya muntu ko twumva yivugira ibintu by'Imana gusa uriya muntu ko twumva nta migambi mibi afite kuri twebwe uyu muntu turamwangira iki yarabibonaga ati ni gute umuntu ukora ibyiza papa murwanya aramwangira iki kandi koko ni ikibazo kuki amurwanya mu by'ukuri papa arahora iki Dawidi kandi we yumvaga ahubwo buriya Yonatani yumvaga yakubanira na Dawidi aho mu rugo kuko iyo yahabaga babaga bafite amahoro iyo Dawidi yabaga ari kwa Sauli amahoro yabaga ahari nta myuka mibi yahageraga noneho Dawidi yahunga bakongera bakahura n'ingorane nyine urumva Dawidi yamaze guhunga kubera Sauli nyine kubera amacumu ya Sauli ya myuka noneho ya myuka mibi yabaye udaca kwa Sauli none yumuvana no mu nzu ntabwo yakiba mu nzu yabaga mu mashyamba yirwa yirukaka iyo yabaye nk'umusazi arinda aterwa aterwa ariyo ngiye mu mashyamba mu bihuru ngo yagiye gushaka umukozi w'Imana imyuka mibi yamushajije yirwa yirukaka abantu bose ameze nk'umusazi ntawe Dawidi mwabonye ntawe mubwira ko Dawidi mwabonye agaca aho ngaho ndakica ndakica ugufata ndakica perezida Paul umwami yirwa yirukanka ibihuru n'ibiki ibinandi yirwa ashakisha ngo nta muhungu mwabonye umeze gutya wabanyuze aha ngaha umwami agenda abaza abaturage abonye aho hose uwo huye n'abati nta muhungu musa gutya mwabonye ntawe mwamboneye bati ntawe twabonye batari ko ukomeza ushakishe urumva umuntu umwami yarabaye mu mashyamba atakibuka ubwami atakibuka amatora nziza aryamaho aryama mu buvumo mu bihanamanga agenda ayo mashyamba yirukanka hose urumva iwe abantu bari mu minsi mukuru bari ubwami bari mu kurya bari kwiyakira abashyitsi bari kwakirwa aho ngaho basuwe ibwami abacuranga bari gucuranga nyine ibwami abagaragu bari mu kubaha abasigaye mu rugo ibwami mbese hari icyubahiro abasirikare barinze ku irembo n'ahandi hose umwami nawe ari mu bihuru yagiyeho n'ibyatsi ibyatsi byaramubwiye hose ku nkweto no ku myenda imibi murya ahiga umuntu w'umusore wibereye aho ngaho mu by'ukuri kuba mu byaha kudakizwa ni akaga ni bibi cyane biriya ni isura nyakuri y'umuntu udafite Imana muri we iriya isura ya Sauli mu bigunda ni isura y'umuntu ukiri mu bwami bwa Satani isura y'umuntu udafite amahoro isura y'umuntu uhangayitse isura y'umuntu uhora afite ubwoba yikanga
yikanga bamusimbura ku bwami yamusaba ku bwami gute ko Dawidi yaribere iyo ngiyo yamwikangaga kubera iki ahubwo kubera ko umwuka mubi yari yamugiyemo Sawuli nyine ubwo yahoraga mbese ari umuntu ari gicamuke igicamuke yikanga Dawidi yadakarota Dawidi yicaye ku ntebe kandi urumva iyo umuntu yagiyemo iyo umuntu yaguye yari mu gihe cy'akagwa cyangwa se umuntu atarakizwa aba afite umutima wuzuyemo ibintu by'umwijima ibintu bibi bitera ubwoba ibintu bikubuza kwishima nta mahoro umunyabyaha ngo ni kubiteka avuga ubwo rero iri jambo ni ijambo twereka yuko mu by'ukuri Dawidi na Yonatani bakunaniye kugeza aho bakora isezerano ry'uko Yonatani niwe wabivuze mu by'ukuri asa nk'uwahanuye aravuga ati ngewe nzaba ndiho uzangirira neza atari ko n'igihe nzaba naba ntakiriho iryo sezerano rizakomeze Dawidi ndakwinginze kuko Yonatani yabonye muri Dawidi ubwami yamubonye nk'umwami w'igihe kiri imbere nyuma ya se aravuga ati byanze bikunze kuva Imana Yonatani akuriye amakuru yose arayamenya amenya ko Dawidi yimitswe Yonatani aravuga ati uko byamera kose nubwo haba intambara mu gihugu Dawidi si uzapfa kuko afite Imana yamuvuzeho ntabwo uzapfa uzarama kugira ngo ujye mu bwami Imana yaguteguriye ntabwo uzapfa niba ufite isezerano ry'Imana ntabwo tuzapfa tuzarama kugira ngo tuvuge ibitangaza imirimo n'ibitangaza Uwiteka akora amen amen ubwo rero Yonatani akuriye ibintu asanga mu bazapfa Dawidi atarimo harimo kuko Imana hari icyo yamuvuzeho aravuga ati ubwo rero mu by'ukuri ni uko mbibona niba uzasigaye uriho yenda nange ningira amahirwe nzaba nkiriho ariko nubwo nawe ntakiriho kubera ashobora kuba ufite data ufite imyuka mibi hariya ishobora kuduhita nka twese nk'umuryango icyo gihe niba ntihagira urokoka w'umuryango wanjye uzamwibuka umugirire neza ubwo rero Dawidi amaze gufata ubwami aricara aribaza akuri ubuzima bwe n'ubucuti bwa Yonatani yibuka amacumu yo kwa Sawuli yibuka ukuntu Yonatani yamucikishije yibuka ukuntu Yonatani yajyaga amusanga n'iyo ngiyo yahungiye mu bihura akamubwira ati bimeze gutya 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 witonde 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 n'ibyo kurya mu ibanga ibyo byose Dawidi abikuruye yibuka na rya sezerano avuga ati isezerano bagaragu banjye muhaguruke nta muntu n'umwe warasigaye wo mu muryango wa Sawuli mumunzanire hano mugire neza maze rero ijambo ry'Imana n'ukuntu ritangaje kuko twasomye hariya nyine kandi nako bimeze ngo agiye kubona nyine abona haje haje Mefibosheti ngo wacumbagiraga ibirenge byombi nibura ntihaza umusore mwiza wa Yonatani donc umeze neza haza uwasigaye ngo wacumbagiraga ibirenge byombi none uvuga ngo yagendaga ahubwo se yagendaga yicaye bagendaga bakurubana yagendaga yicaye yagendaga yicaye ibirenge ntibyakoraga nuko bakiza ni kimeze gutyo nyine Imana ibabare kuba ntabwo umututsi ariko nuko bazana Mefibosheti nyine uko yakabaye gutyo baraza batereka imbere ya Dawidi bati ni uyu nguyu uyu niwe wasigaye ubundi Mefibosheti nyine kubera ubwoba yavuga ati nkurikije ibintu sogokuru yakoze nkurikije ukuntu Sawuli yahemukiye Dawidi nkurikije ukuntu Sawuli yashatse kwica Dawidi nta kindi uyu mwami ampamagariye ni ukunyica byo bararangiye ngo yikubita hasi yubamye ntabwo yagaramye yarubamye ntabwo yashaka kumureba ni ukuvuga ngo yatinya no kureba mu maso ha Dawidi avuga ati gupfa ko napfuye byarangiye reka mfe kubama basi genda ndebe ko nagira amahirwe nkabona yenda arambabarishye naho ubwo si ukumwica ahubwo yaramutumiriye kugira ngo basangire amugirire neza ku bwa se Yonatani bene data ni ijambo ryiza cyane ni ijambo nakunze cyane ni ijambo nakunze cyane Imana yacu ntabwo ikunena kuko ufite ibirenge byamugaye Imana yacu ntabwo ikunena kubera ko hari ibyaha ufite ahubwo irashaka kuza uko wakabaye ukayegera none Imana ikagutunganya ikakugirira imbabazi nyinshi ifite imbabazi nyinshi ziyivuna hariya Dawidi ngo yarafite imbabazi zimuvuna ashaka zimuvuna imbabazi nyinshi zimuvuna zaramuremereraga ati munshakire umwana we munshakire umuntu ukomoka mu muryango wa Sawuli we mugirire imbabazi zimvuna zambanye nyinshi zandemere kubwa Yonatani munzanire umwe nibura umwe uwo mushobora kubona wese munzanire hano
kuko imbabazi zimukumvura ni nyinshi cyane Imana yacu igira imbabazi natwe Imana yacu ifite imbabazi haleluya Imana yacu ifite imbabazi nyinshi twaza tuvuga kuri Isirayeli koko ni ubwoko bw'Imana ariko haraho bageze basa nk'aba ntago bageze aho ngo bakomeze umurongo mwiza kenshi ku bijyanye na Yesu kuko bamwe ntibamwemera kugeza n'ubu none Imana yavuga itumva rero ntabandi uretse Abisirayeli ntabandi twazana nabo tukabagira imbabazi ubundi imbere twikoraga abanyamahanga ku isezerano ku isezerano ryari rya bakomoka kuri Aburahamu na Isaka na Yakobo none Imana yavuga ati ese uretse abangaba ntabandi bandi Imana isanga bitwa abanyamahanga aribo twebwe noneho ati abo banyamahanga nabo reka mbazane mbagire imbabazi imbabazi z'Imana zabaye nyinshi ni nyinshi cyane zarenze isezerano yagiranye n'abavuga ati zigera no ku banyamahanga haleluya mana warakoze zigera no ku banyamahanga nabo mbakize nabo mbakize kuko nabona n'abantu banjye nijye babaremye nabo reka mbagire imbabazi nabo nibaze baze bacumbagira baze bafite ibirenge bimugaye baze bafite amaso yadatareba neza baze bafite ibibembe baze bafite ukuntu bagenda bacumbagira ariko baze mu moko yose mu mahanga yose mu ndimi zose n'inenge zabo zose mabara yose uko n'inenge zabo uko zakabaye ariko baze Yesu aravuga ati nimanikwa ku giti nzireherezaho amahanga yose amen bose n'abamugaye ibirenge n'abacutse amaboko n'abafite ijisho rimwe bose ntibaze baze bakize Yesu akavuga ati uza aho ndi wese sinzamwirukana na hato Yesu ntabwo arobanura abamugaye bame bufiyoshe ati mu buryo bw'umwuka namwe muze nimuze tuze kuri Yesu nimuze Yesu aradushaka waba umugaye waba ucubagira waba uresha rimwe waba ufite ukuboko kumwe waba uri mugufi waba uri muremure waba uri umuzungu waba uri umushinwa waba uri umwirabura waba umeze gute waba umeze gute waba ufite umusatsi ugeze hano ku ntugu waba ufite umusatsi agatatu gakeya waba nta ntako ufite muze kuri Yesu muze kuri Yesu bamifosheti mu buryo bw'umwuka barakenewe uyu mwanya Yesu ari kuvuga ngo mifosheti we ngwino nubwo abantu bakunena bamuvanye he harya aho bamuvanye irodebar mamakiri mwena mbiri irodebar iyo ngiyo muveyo abari irodebar muze kuri yesu abari irodebar muze kuri yesu bamifosheti yesu arabashaka nonaha mifosheti naze ngwino mifosheti nanjye ninze muze tujye kuri yesu aradushaka twese uyu ni umwanya w'imbabazi z'imana imana iradushaka ititaye ku bumuga bwacu ititaye ku mafuti yacu ititaye ku byaha twakoze ngwino ukuri kuko Yesu avuga ngo uza aho ndi uwo ari we wese sinzamwirukana na hato ngwino witinya Yesu avuga ngo witinya ngwino mifosheti we ngwino usagire na Yesu ku meza ngwino ufatanye ibyiza na Yesu ngwino musangire ku meza imwe ngwino musangire ku igaburo ryiza ry'umwami ngwino ibwami viyongiyo kwa makini viyongiyo ngwino ibwami kwa Yesu tugiye gusenga Imana mwene data nawe Yesu aragushaka wikwigaya wivuga ngo ariko muri iyi minsi ngo ukuntu nitwaye nabi ku Mana ngwino kuri Yesu kwezi gushize nakoze ikosa we rikomeye we ngwino kuri Yesu uyu munsi we mbega ibintu nakoze uyu munsi we mbega mu rugo rwanjye ibintu byabaye uyu munsi we mbega ukuntu nahemukiye kanaka we mbega imigambi nari mfite we ukuntu ari mibi we mbega gahunda mbi we ngwino kuri Yesu ngwino ibwami reka dusenge mwami Imana urakoze ku ijambo ryawe ryiza iri jambo turarikunze cyane kandi ni ijambo rikomeye ijambo rigaragaza urukundo rwagaragaye hagati ya Dawidi na Yonatani ni urukundo rwakagombye kutubera isomo ryo kugira neza kuko uyisanga imbere ngo ni ubuhamya bukomeye dufite ni ubuhamya bukomeye tugendana iyo ugize neza uyisanga imbere ibyo twarabibonye turabagaho kubihamya Mana urakoze kubw'ijambo ryawe ryiza utuze
wagiye urakoze kandi kutweretse ko imbabazi zihari nyinshi urakoze kutweretse ko ufite imbabazi icyama ahantu abantu bakahumva imbabazi zifite gukeneye buziha icyama abantu bakabyumva bakaza ukawa imbabazi erega imbabazi urazifite imbabazi urazifite ese kuki abantu bataza ngo bababarirwe nukubera icyo abantu batari kubona izo mbabazi kandi zirahari imbabazi urazifite Yesu shimirwa kutweretse ko ufite imbabazi shimirwa kubitubwiye mwami icyampa ngo umwuka wera agende mu bantu abatungira gatoki abereka imbabazi ufite abereka aho baruhukira abereka aho babonera amahoro kuri wowe Yesu hari amahoro kuri wowe turaharuhukira icyampa abantu bakabibona bakabona imbabazi ufite bakabona uburuhukiro bakaza bakaruhuka mana urakoze cyane kubwira ijambo reka benshi bafashe kandi benshi batera intambwe yo kuza n'abacumbagira utwigishe kugira neza mu gihe cyose tugihumeka urakoze mutanga bugingo urakoze kubwo ibihe byiza uduhaye reka icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina imana bahe imigisha bene data amena mu izina rya Yesu amena